Vayo, vayo. Yo. Sa nk'uhaguruka. Yewe. Haguruka. Vayo, vayo, vayo. Ramani, hatagira akantu kabacika kaducika. Vayo, vayo, vayo. Yewe. Yewe. Wabibonye? Ayiwe. Ayiwe gashi. Yewe. Urabona bari kugenda ibintu bikurimo. Icyo ni igiki? Ayiwe. Dore bamuroza akanyamasyo. Mana, mana. Dore. Cyakubagamo. Dore. Yo. Wabibonye? Ayiwe. Ayiwe. Do reba. Uretse gato, sinzi niba abantu bari kubibona ko ari akanyamasyo byanyabyo. Icara we. Reka turebe ruhazi rwa mwakozi, ntagire ibibi bimfata, usifatwa n'ibibi. Ayiwe. Dore rero. Ayiwe. Wabibonye wa mugabo? Ni kazima we. Wabibonye? Kazima. Urabona wari kuzabyara. Ayiwe we. Murakoze ababyeyi. Urabona wari kuzabyara ngo ukomere amashyi Ayiwe. inshuro eshatu abakuru. Nanjye nkume. 1, 2, 3. Nguwo wamubonye, wamubonye nguwo. Namubonye, ndamuzi we. Wa muturanyi we, ayiwe. Ndamuzi, ndamuzi, niwe, ndamuzi. Kumbagaza namaze kumufatisha. Muga twamukorera iki se? Ni igihano ubwo ngubwo murakivugira hano hariya, muba ariho muvugira icyo gihano, hanyuma kite kimugeraho aka kanya. Mada, twamukorera iki? Mukibwire ruhaze rwa nkwakuzi yanjye. Ni ukuri ndi kumva nanjye natwe Musuhuza cyane abakunzi mwese Vuga TV, muraho neza, amakuru yanyu? Jewe rero nitwa Junior, umusore utagira imigozi muhambira. Ikindi kuba kumushwi si impuhwe z'agaca, nyuma y'iminsi myinshi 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 ntahari hano kuri Five Guys. I'm back, nagarutse cyane. Ariko mwabantu mwe, umuntu yarambwiye ngo kubera iki ngukunda ngo kujya ngo mu bapfumu, ibintu nk'ibyo, ariko iyi nkuru yo ndayibaha uko byagenda kose, nashaka mbirindure. Ni umuntu w'inshuti yanjye yarambwiye ati: "Ukunda kujya mu bapfumu kubera iki?" Ariko iyi nkuru sinabura kuyibaha. Nitwa Junior. So rero hano turi mu karere ka Rusizi. Sinari ndimo babwira nti mperereye mu karere ka Rusizi, karitsiye bita ngo ni mu Busozo, niko nabyumvishe, ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi. Niho ndi kumwe n'abavandimwe b'impanga, impanga tugasubiremo. Aba bagabo baravukana, muza kundebera nimba basa fresh, nimba basa, kuko ubundi impanga ziba zisa. Ubwo rero wa muntu wambwiye ngo sinkajye mu bapfumu, aba bagabo urabona wabura kubasura ufite mikoro. Muraho neza mwa bagabo mwe? Muraho, murakomeye. Uriya namfashe iyi ngiyi, mbanze mbasuhuze. Amakuru yanyu? Yego, turaho, turashima. Umeze neza? Yego. Vuga ureba muri mikoro abantu bakubone, ko navuze ko muri impanga, ni nako amakuru nari nyafite. Yego, turabumva rwose. Yego, babita abandi? Banyita agashi ka mujunji, yego. Ehem. Uwo hirya uriyegereza mikoro nawe Yewe. utuvugishe. Nitwa Nkubito ya Mikaka. Yego. Mubarizwa mu biki rero? Muri bande, muri bantu ki batuma umuntu afata esanse akava iyo akaza kubareba? Biratangaje cyane. Twebwe twavutse turi impanga. Tumaze kuvuka, tuvuka dusanga mu gisekuru cyangwa mu kiraganwo cy'aba data na ba sogokuruza bari abavuzi, ariko uyu munsi ntabwo bakihari. Ariko baje kugenda bamaze kuturaga, baravuga ngo: "Mwabana mwe, mwavutse mu muryango muri ibidasanzwe." Mutangira no gukora. Batubwiye ubundi ku myaka yacu 6, 7, 8 ko twari twaratangiye gukora ibintu by'ibitangaza nk'ibyo muri kubona turi kugenda dukora. Ngo ku ivuko ni hano turi? Oya, hano twahaje twimutse nyuma y'intambara. Tuvuye Burundi. Tuvuye i Burundi mu Kayanza, ubundi niho tuvuka. Hariya mu Kayanza tuza hano mu Busozo, hano hagati umupaka w'u Rwanda n'u Burundi. Bitewe n'intambara zari zihari, aba ariho tuza gutura, yego. Nibyo. Tubaze n'uwo hirya. Umuntu arebye muri nk'abantu b'abapapa bakuze, imyaka duhere kuri wowe. Imyaka ni mikeya, ariko bitewe n'impano twahawe n'abakuru batusigiye bakaturaga. Ni ingahe rero? Imyaka dufite 40. 40. Mufite imyaka 40? Yego, aravuze turafite imyaka 40, ariko rimwe na rimwe hari uko ajya agira amasoni nubwo ari impanga tudakora bimwe. Twe turafite imyaka myinshi cyane, kuko ugiye kureba aravuga 40, ariko turavuka muri 60, 67 aho ngaho. Nubwo mwavutse. Nibwo twavutse. Tumaze kuvuka tubaho, ariko natwe tukajya twibonaho ibintu bidasanzwe. Nk'uyu nguyu yatangiye umunsi umwe ari kugenda, turi kugenda turi ahantu mu santere, aravanga ari kumva ibintu bidasanzwe, arareba arambuye intoki, umuriro uraboneka uraka, aravuga ngo biragenze bite? Ndamubaza, muvandimwe, biragenze bite? Ariko dusanga ni cya kiraganwa kigenda kidukurikirana cy'abakuru. Abo bakuru banyu abuvuze bo bakoraga iki? Bari abavuzi, harimo sogokuru wacu, ariwe batongereye izina ryanjye, baranyita Agashi ka Mujunji. Uwo sogokuru wacu yakoraga ibintu bikomeye, ari muvuzi, ari babavuzi bakora uburyo bwa purifiyanse, bakora ibitangaza byo gukora ibintu bidasanzwe, kuko hari nk'igihe yagenderaga no mu kirere. Ariko rimwe na rimwe baratubwiraga ngo ku kiraganwo cyabo ngo yari afite igisiga gikomeye cyane. Icyo ngicyo mu gihugu cy'u Burundi hariya mu Kayanza. Hano urakihabonye? Na n'ubu kiracyahari, baracyagifite. Natwe rero hari igihe rimwe na rimwe agira gutya dukeneye gukora nk'ibintu by'ibitangaza, akakitwoherereza nk'umukurambere wacu, kikajya kudufasha mu mirimo yacu dukora buri munsi. Ukiri ku bitangaza, ibintu mukora ubundi ni ibiki? Turavura gakondo, atari buryo bwa kizungu, turavura uburyo bwa kinyarwanda. Ubwo buryo rero turavuramo, turakoresha ibyatsi n'imitungo y'abakuru. Turarangiza ibyo barita gutera inzuzi ku rugimbu, nibwo buryo turakoresha budasanzwe, yego. Muri iyi minsi abantu ntibakibyizera bitewe n'uko ikijyanye n'ubuvuzi gakondo gisa nk'aho leta yigeze kubihagurukira, ivuga ko hari abiyitirira ubuvuzi atari bo. Abanyarwanda cyangwa se n'abumva ikinyarwanda bakavuga bati ibintu byajemo imitwe. Mwe mutandukaniye he n'abandi? Twebwe aho turatandukaniye n'abandi, twebwe umuntu waratugeza imbere turamufasha. Umuntu ubageze Umutugeza imbere, iyo avuyeho umuntu utugeza imbere ari n'imahanga, ari kure cyane, dufite uburyo twigishijwe na sogokuruza wari murumuna wa sogokuru wacu, araba mu gihugu cya Nigeria, arakoresha uburyo bita purifiyanse, ufata imbaraga ukazohereza ahantu zikagenda zigakora ibintu bikomeye. Noneho uramara kohereza izo mbaraga zigakora ibintu wakoze umutongero, umutongo urawukora ku muntu runaka urashaka kuvura. Uwo mutongo iyo uwurangije rero, ibitangaza uwo muntu atangira kubyibonera. Niho dutandukanira n'abandi. Icyo ukora, uraduha amazina yawe, uraduha foto yawe, ibyo ukimara kubirangiza turagukorera ibintu bigakoreka, noneho ukishyura faranga ibintu byawe byamaze guta. Mutuye hehe? Ntuye Nyamagabe, karere ka Nyamagabe. Bandangiye abaganga b'impanga. Izina nakunze gufata ni Kashi ka Mujunji. I Burundi, mu mupaka w'u Rwanda n'u Burundi. Ariko aka kanya niho nari ngezeyo. Aka kanya winjiye usanze nandi kubabwira ikibazo nari mfite. Nashakanye n'uyu mudamu wanjye Eretirida, tumaranye, twashakanye 2020. Ariko ntituramusuhuza, direka musuhuze. Musuhuze biremewe. Mwiriwe neza. Eretirida. Yego, n'umugabo wanjye twarashakanye 2020. Uko muri kubibona rero, twaje kureba hano abaganga baravuze ngo baravura. Uko byagenze, nawe ntwite inda ya mbere ivamo ifite amezi 5. Pole sana. Okay, iyi ngiyi kubona ntwite maze umwaka n'amezi 6. Njya kwa muganga bakanyega ko inda yanjye iri mu nda ntwite, andi bakanyega ko ntayirimo. Rigirenze umwaka we? Ntabwo tubizi ukuntu byagenze, niyo mpamvu twaje hano kwa muganga ngo baturebere. Ubwo rero umugabo wanjye yavuze ati tugende kwa muganga baturebere uko byagenze, turebe ukuntu ibintu bimeze, ni uko gutyo byagenze. Ubu nicyo gikorwa murimo? Twegereye abaganga baturebere uko mu nda bimeze. Ariko muga ubwo nimujya gukora icyo gikorwa muratwemerera tuze kubyereka abantu, wenda bya bindi mwavugaga ngo muravura bya nyabyo, abantu baze no kuba babibona? Yego, ibyo turabibereka, turabibashira imbere, tubereke ubuhanga bwacu dufite, tubereke imbaraga dufise. Turabibereka rwose. Abantu mudukurikiye rero ubwo. Ntari najya mu bintu byinshi, mwumvishe ibibazo by'abavandimwe. Ubwo reka kameramani adufashe, nibatangira kuvura uyu muntu kugira ngo wa muntu wambwiye ya magambo tubimwereke abibone, wanshinje ngo njya mu bapfumu ngo mporayo. Reka turebe ibigiye kubera hano, sibyo mwaba papa? Yego, niko kuri. Turabibereka aka Tugiye kanya. kubibereka, niko kazi tugiye gukora ko kugira dufashe aba barwayi musanze hano. Nuko twari tukiri mu mwanya wa consultation, twamaze kumenya ibyo ari byo icyatumye iyi nda amaranye umwaka n'amezi 6 itavuka. Tumaze kumenya rero uko ikibazo cyabiteye, ubu niko kazi tugiye gukurikiza ko kugira ngo tumukize ikibazo afise. Reka turebe ubushobozi bwa bano bagabo, turebe niba koko ibyo bavuga banabikora. Mada, reka tukubwiye ngo wihangane rwose. Urumva ni umwana wa mbere avuyemo, n'uwa kabiri, urumva ukuntu umeze, wihangane cyane, ndetse nawe papa. Yego, murakoze. Nkubita mikaka. Ubu ngiye gusuzuma uno mudamu, ndebe ikintu kimubamo, tugikurure tukigaragarize hano mu maso y'Abanyarwanda babireba iyi minota. Nagufasha, nta kibazo. Mikoro kameramani ubwo atwaranze ababibona neza. Mwakoze, ndaguhamagaye, vayo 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 vayo, ndarara ku itanzura ari ku buriri, ngwino ku ruhanga rwa Ndekezi yampaye. Ntacyo ari bube, ntacyo ari bube. Fatira gutya, fata gutya. Dutegereze. Hano mudufashe, ewe. Iriya mukorozi wa byose. Muturwanyeho, muturwaneho. Shyiramo hano. Muturwane. Gatatu. Gaciramo nawe gatatu, ugata ikindimo nyibona aka kanya. Ndimo nyibona aka kanya. Have. Humura, ntacyo uba wazigwa, mwakoze, ndaguhamagaye ngo vayo vayo vayo. Vayo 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 vayo. Yo. Usa nk'uhaguruka. Yewe. Haguruka, vayo vayo vayo. Kameramani hatagira akantu kabacika kaducika. Vayo vayo. Yewe yewe. Wabibonye? Ayiwe ayiwe, gashi, yewe. Ibintu bikurimo dore bamuroza akanyamasyo. Mana mana. Dore. Cyakubagamo. Dore. Yewe. Wabibonye? Ayiwe. Do reba. Uretse gato, sinzi niba abantu bari kubibona ko Ayiwe. ari akanyamasyo byanyabyo. Icara we. Reka turebe ruhazi rwa mwakozi, ntagire ibibi bimfata. Ayiwe. Usifatwa n'ibibi. Ayiwe. Dore rero. Ayiwe. Wabibonye wa mugabo? Ni kazima we. Wabibonye? Kazima. Urabona wari kuzabyara. Ayiwe we, murakoze ababyeyi. Urabona wari kuzabyara, ngo ukomere amashyi. Ayiwe. Inshuro eshatu abakuru. Nanjye nkume, ayiwe, ko byatse, ko byatse. Ubwo biri kugenda, dore dore dore. Ayiwe, ko nguma biri kwaka none ndabishyira he? Ndabishyira he? Ruhazi rwa mwakozi. Ayiwe mana we. Ndaguhamagaye ngo ugende, ibirimo byose ugeze ubimaremo, ruhazi rwa mwakozi. Nangwa harimo n'ibindi? Nta bindi birimo, nta bindi birimo. Turebere disi muganga, nta bindi birimo. Dore ni n'umuntu w'umukecuru wamuroze. Ehe. Wabibonye? Ayiwe, yasanga. Kumureba. Ewe. Umwe, kabiri, gatatu. Nguwo wamubonye nguwo. Namuhuye, ndamuzi we. Wa muturanyi we, ayiwe. Ndamuzi, ndamuzi, niwe ndamuzi. Kumbagaza namaze kumufatisha. Muga, twamukorera iki se? Ni igihano, ubwo ngubwo murakivugira hano hariya muba ariho muvugira icyo gihano, hanyuma kite kimugeraho aka kanya. Mada, twamukorera iki? Mukibwire ruhaze rwa mwakozi yanjye. Ni ukuri ndikumva nanjye natwe twa Natwe reka tubimukorere. None se n'umuntu urumva bimeze bite? Ndabona nta kintu kirimo, nta na cyavuyemo. Uri kumva nta kibazo? Ntakize, nta. Urumva utakize? Ngo haguruka ubyereke Abanyarwanda bose. Sha nakoze pe, uri umuganga ukomeye, urakoze, nta kibazo na kimwe mfite, mwakoze. Ngaho tugiye kumushyiramo uriya muriro, aka kanya uhita umubona mu muriro. Basi mwana sinzi. Ndaganika ahantu ari hose. Genda, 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 genda! Uruhazi rwa Nkwakuzi ndakohereje, ndagutumye, ndagutumye, ndakohereje. Uruhazi rwa Nkwakuzi, ibyo wakoreye aba nawe bikubeho. Nkunaganitse mu muriro, nkuhejejemo, ndagufashe, ndagufashe.